Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze muri wa mwanya dukunda, mwanya w'ijambo ry'Imana, turagukunda. Ni umwanya utunezeza, ni umwanya twunguka. Umwanya tuba tugiye kurya ibyo kurya by'umwuka, ibyo kurya bitunga ubugingo, kandi birakenewe. Ibi byo kurya birakenewe, mu gihe nk'iki birakenewe. Nidutekereza neza turasanga igihe duhagazemo ijambo ry'Imana rikenewe, ijambo ry'Imana rigomba kuba ryinshi muri twe, ijambo ry'Imana rigomba kutuyobora, kubera ko ibihe turimo ni ibihe bidasanzwe, ni ibihe biri kunyeganyeza isi, ni ibihe biri kunyeganyeza imibereho y'abantu, ni ibihe biri kunyeganyeza imyumvire y'abantu, ni ibihe bidasanzwe. Ariko abazi Imana yabo bazakomera kandi bakore iby'ubutwari. Amen. Imana ishimwe. Ni ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ariko abazi Imana yabo bazakomera kandi nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Iby'ubutwari rero tubishobozwa n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana twumvise, ijambo ry'Imana twasomye, ijambo ry'Imana twabwirijwe, iryo ni ryo rikomeza abantu mu bihe bikomeye. Ahantu ndagira ngo muhumve cyane ko ijambo ry'Imana ari ryo ryakagombye kuyobora imyumvire yacu. Kubera ko hari igihe abantu bibagirwa, bakibagirwa ibyo bamenye, bakibagirwa ibyo bakiriye, bakibagirwa ibyo bigishijwe, ugasanga imyumvire yabo irasa nk'aho iri guteraganwa, gushaka kuva mu byiringirwa, kubera ko hari amajwi menshi. Reka bivuge gutya. Hari amajwi menshi. Amajwi menshi rero iyaje, bamwe bavuga ibi, abandi bavuga ibi, ibindi bikaza bivuga gutya, ibindi bikaza bivuga gutya. Icyo gihe rero duhagarara mu ijambo. Duhagarara mu ijambo ry'Imana, tugakomera, tugakomeza icyo twafashe, tugakomeza icyo twamenye, tugakomeza tukizera, tugakomeza tugasenga, tugakomeza tukaba amahoro, imitima yacu igatekana. Kubera iki? Hari ibintu biri kubuza abantu amahoro. N'abasenga ugasanga ntibatekanye, ugasanga ntibahagaze mu byo bamenye, ntibahagaze mu ijambo ry'Imana nk'uko baryakiriye, ntibahagaze mu byiringiro nk'uko bari babifite, ngo bakomeze basenge, bakomeze biringire Imana, bakomeze batekane. Ugasanga abantu imitima irasa nk'aho ishaka guhungabana. Ni ikibazo gikomeye. Ariko bene data, ijambo ry'Imana rituma duhagarara mu kuri, kuko baravuga ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Bantu b'Imana, duhagarare mu kuri, duhagarare mu ijambo ry'Imana, imitima yacu ireke guteraganwa n'imiraba hirya no hino, ngo usange umuntu ari kumva ibi agashaka kubyiruka nkamo, undi nawe yumvise ibi arashaka kubyumva. None se wahagarara hese? Imana idufashe cyane. Imana idufashe, twigumire mu ijambo ry'Imana, tukomeze turifate uko twarifataga, tukomeze turyishimire, twumve icyo ritubwira, naho ibivugwa n'abantu bivugira ubwabo mu ntekerezo zabo, mu bushakashatsi ngo bakora, Mana yanjye, byayo by'isi. Kuko buri wese afite ubushakashatsi bwe, buri wese afite imyumvire ye, none ikibabaje, buri wese afite ubuhanuzi bwe. Si ikibazo? Ni ikibazo gikomeye. Niba buri muntu ari guhanura, buri muntu akavuga uko yumva ibintu, buri muntu agashaka kuvuga ngo ibyo yasomye mu bitabo byinshi cyane, hari abantu bazi gusoma ibitabo no gushakashaka, none akaza kugeza ku bantu ibyo yasomye, ni ikibazo. Ariko bene data, icyo mbashishikariza ni ukwigumira mu ijambo ry'Imana. Iri ni ryo ritatuyobya, iri ni ryo ritatuma imitima yacu ihungabana.
iri rituma dutekana tukaguma mu byo twamenye tukaguma n'ibyiringiro byacu tugakomeza tugasenga tugakomeza tugakizwa tugakomeza tugategereza umwami wacu Yesu mena iri jambo iri ntujye kure yaryo iri jambo icyo ari dusaba aho ari cyo dukora iri kubera ko bivugwa byabaye byinshi ibivugwa byabaye byinshi ibihanurwa byabaye byinshi ubwenge bwabaye bwinshi imitima y'abantu itekanye ariko abazi imana yabo bazakomera kandi bazakora iby'ubutwari aho niho tugomba guhagarara tugahagarara mu ijambo ry'imana bene data ijambo ry'imana tujye turikunda hari ijambo rero imana yampaye ariko kugira ngo tumbere yuko turyinjiramo reka tubanze dusenga imana Mana turagushima kudukunda kandi kuturinda turagushima ko twitaho kandi kutuzi watumenye kera utuzi mu mazina uzi imyicarire yacu uzi imitekerereze yacu uzi imiryamire yacu uzi imivugire yacu mana uzi imigendere yacu igihe cyose mana uratuzi uradusobanukiwe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe mana reka ijambo ryawe ritubere umuyobozi reka dukomeze kuyoborwa naryo mwami uturinde kujarajara uturinde kujarajaza imitima uturinde kwakira amajwi yandi yo hirya no hino uturinde ibiyobya abantu mu minsi ya none ahubwo tuyoborwe n'ijambo ryawe tugiye kumva ijambo ryawe rero mana nciye bugufi umujakazi wawe ndiyoroheje cyane ntaba ari njye mana ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru reka ijambo ryawe ritwungure reka rigiraho ridukora naho ridushyitsa reka ridukomeze mana reka riduteze indi ntambwe yo kuguma mu byizerwa yo kugushikamaho mana no gukomeza kugukorera gukomeza gusenga gukomeza kukwiringira mana kubera ko nta guhinduka uko wari uri niko uzahora uri Imana yo kwiringirwa uri Imana yumva uri Imana isubiza uri Imana ikora uri Imana idukunda uri Imana itwitayeho uri Imana itatureka ntabwo uzaduhana niyo mpamvu tukwiringira kandi tuzakomeza kukwiringira reka ijambo ryawe rero rishore imizi mu mitima yacu dukomeze kuba abo gukora iby'ubutwari ijambo ryawe mwami ridukomeze kandi rikomeze kuduteza intambwe urakoze rero ngaho ijambo ryawe turyohere kuri turikunde kandi tubishyire mu bikorwa icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana hano dusoma mu Bakorosayi igice ni cya gatatu turahera ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 17 tugiye kuhasoma ijambo ry'Imana tujye turyumva ribe muri twe ribwiriye kandi rigira ububasha muri twe ridukoreshe riduhindure turyumvire tugendere muri ryo iri ni ryo buhanuzi nyakuri majwi abaye menshi bene data ariko tugume mu buhanuzi butavangiye nibwo bibiliya imana idusobanurire tugiye gusomera ijambo ry'imana mutega amatwi bene data turyumve aya mutwe w'amagambo haranditse ngo ibyo kugira ukubaho gutunganye n'urukundo rwa kivandimwe Bakorosayi ibice bitatu nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahinduranywe na Kristo mu Mana kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa namwe muzahera ko mwerekananwe nawe muri mu bwiza nuko noneho mwice ingeso zanyu z'iby'isi gusambana no gukora ibiteye isoni no kurigira no kurarikira n'imyifurize yose ariyo gusenga ibigirwamana ibyo nibyo bizanira umujinya w'Imana abatayumvira kandi namwe mwabigenderagamo kera ubwo mwahoraga muri byo ariko none mwiyambure ibi byose umujinya n'uburakari n'igomwa no gutukana kandi ntihakagire amagambo ateye isoni aturuka mu kanwa kanyu ntimukabeshyane ubwo mwiyambuye umuntu wa kera n'imirimo ye mukambara umushya uhindurirwa mushya kugira ngo
agire ubwenge kandi ngo ase n'ishusho y'iyamuremye. Aho nihaba umugiriki cyangwa umuyuda, uwakebwe cyangwa utakebwe, cyangwa umunyeshyanga, igawa cyangwa umusikuti, cyangwa imbata cyangwa umudendezo, ahubwo Kristo ni byose kandi ari muri bose. Nuko nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa, mwambare umutima w'imbabazi n'ineza, no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana. Mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha uko umuntu agize icyapfa n'undi. Nkuko umwami wacu yababariye, aba ariko namwe mubabarirana. Ariko ibyeretse kuri ibyo byose, mwambare urukundo kuko ari rwo murunga wo gutungana rwose. Mureke amahoro ya Kristo atwarire mu mitima yanyu, ayo mwahamagariwe kuba umubiri umwe kandi mugira imitima ishima. Ijambo rya Kristo ribe muri mwe igwiriye, rifite ubwenge bwose, mwigishanye, muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmbirana Imana ishimwe mu mitima yanyu, kandi icyo muzavuga cyose n'ibyo muzakora muzajye mubikora byose mu izina ry'Umwami Yesu, mushima Imana Data wa twese kubw'uwo. Amen. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana. Abakorosayi. Ndumva urwandiko Pawulo yandikira Abakorosayi. Uyu ni Pawulo. Uyu ni Pawulo yandikira Abakorosayi, abahugura nk'abana be, abahugura nk'abantu yabyaje ubutumwa, abahugura nk'abagenzi bajya mu ijuru. Ari kubereka uko bagomba kwitwara mu by'uru rugendo. Uko niko itorero ryatangiye, uko niko byatangiye, abantu bakigishanya, bagahugurana, bakozi b'Imana bakigisha, kandi abo bigisha bakabatega amatwi, bakabakunda, bakumva ibyo bababwira kandi bakabishyira mu bikorwa. Ubwo ni bwo butumwa bwiza twahawe na Yesu Kristo agiye gusubira mu ijuru. Ati mugende amahanga yose mubwire abantu ubutumwa bwiza, babwire kwihana ibyaha, abazemera babatizwe, ngo kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Pawulo rero yahagaze mu nshingano, abikora neza, arabwiriza, arahugura, arahana, aratesha, yarizuye ubuntu bw'Imana. Aha rero yandikiye Abakorosayi ababwira ibyo kugira ukubaho gutunganye n'urukundo rwa kivandimwe. Bene Data, niba twaremeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, tukemera igikorwa yakoze ku musaraba i Golgota, tukemera urupfu rwe, tukemera ko yatumeneye amaraso, tukemera ko yapfuye mu mwanya wacu, tukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana, tukiyemeza kujya muri uru rugendo rujya mu ijuru, hari imibereho tugomba kubaho. Icyo ni cyo cyaranze abakristo ba mbere, ni ukumenya ngo imibereho yabo igomba kumera gute, kubera ko hagomba kubaho itandukaniro. N'abataremeye uwo mwana, n'abataramwakiriye, hagomba kubaho itandukaniro. Abamwakiriye, abamwemeye, abamuyobotse, abemeye igikorwa yakoze ku musaraba, abemeye urupfu rwe, bagenda bate? Imibereho yabo iteye ite? Bagomba kurangwa n'iki? Ngizo inyigisho za mbere. Ngizo inyigisho zabwirwaga abakristo. Uko abakristo bagomba kugenda bamaze kumwakira, noneho bamara kumva izo nyigisho, nabo bagafata inshingano yo guhindura abandi batarahinduka, yo kuvuga ubutumwa bwiza n'uko ubuzima bwari bumeze. Iyo wamaraga kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ubaye umwana w'Imana, warahugurwaga, bakakwereka ko ugomba kugenda uko umukristo agenda. Wamara kubyumva no kubitora, nawe ugafata inshingano zo kubwiriza Yesu no kuyobora abandi muri iyo nzira nawe uhagazemo. Nuko rero itorero ryagendaga ryaguka kandi bakabikora
kivandimwe Imana idusobanurire nuko itorero rya Kristo ryayivutse nuko ryagutse nuko bakoraga mu rukundo Imana idusobanurire bakoraga mu rukundo bagakundana bagafashanya bakagendana bakavuga ubutumwa bwiza abantu babareba bareba uburyo babayeho uburyo babanye neza uburyo bafashanye abantu bakavuga bati natwe inzira turayiyoboka kubera ko abayirimo bameze neza babayeho neza barakundanye barakeye bafite umutima mwiza n'abantu beza barafashanya barakundana natwe turajyamo kubera ko turambiwe ibyaha turambiwe kuruha turambiwe ibintu bituremera natwe turagiye tujye kwifatanya n'abariya babayeho neza abana b'Imana bagomba kubaho neza buzima bwiza buzima bw'amahoro buzima bw'ibyishimo umuntu yaberaho bati aha nanjye ndajyayo kubera ko nkeneye amahoro nkeneye kwishima byaba bibabaje niba turi abana b'Imana ariko ntitwishime tugomba kwishima uko byamera kose ibyo twashaka mu byari byo byose tugomba kwishima tugomba kugaragaza umunezero kubera ko ubuzima tubayemo burashimishije ubuzima bwa Gikristo burashimishije twahisemo neza dufite umwami mwiza mwamuduhaye amahoro mwamuduhaye byose mwamutubereye maso mwamuturinda mwamuduha imigisha ni gute tutakwishima Imana idusobanurire Pawulo arabahugura abereka uko bagomba kwifata n'uko bagomba kubaho muri ubwo buzima impuguro Satani yarabizambije nta gituma abantu bahugura abandi kandi n'abahugura ntabwo abantu babumva bintu byabaye ibindi bakozi b'Imana ntibacyubahwa ntabwo bagihabwa agaciro kandi bagabura iby'Imana Satani ni umugome yarahemutse yakoze ikintu kibi mukozi w'Imana ugasanga niwe muntu udakunzwe wabaye igitaramo abantu bose niwe bashimanira inzara niwe bavuga niwe banegura ntibashaka kumwumva Satani yakoze ikintu kibi cyane ariko mbere itorero rigitangira bakozi b'Imana barubahwaga aho banyuraga hose batanga impumuro y'amahoro bavuga ubutumwa bwiza agakiza karabonetse abantu bakishima Pawulo rero ni muri uwo murongo yarahagazemo umukozi w'Imana wari ukunzwe akajya abwira abantu aho Imana yamukuye Yesu yamubonekeye rwose akamwiyereka abantu bakumva ni byiza buhamya bugafasha abantu Imana yakoze biriya nanjye ndayiyoboka Imana yamukuye hariya nanjye ndumva yaba Imana yanjye Imana itugirire neza arabigisha ati nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahinduranywe na Kristo mu Mana ibanga rikomeye niba twarakijijwe tujye dushaka ibiri mu ijuru tujye umutima wacu duhora ku byo mu ijuru ko ni iwacu niho tuzaba isi ntago ari iwacu mu isi turi abashyitsi turi abagenzi turi abimukira iwacu ni mu ijuru rero igituma abantu bahangayika bakagira ibibazo ni uko bahanga amaso cyane ku biri mu isi noneho ibiri mu isi ubu ngubu ni ibindi ubwo abantu ntibabihangaho amaso ibiri mu isi ibiri gukorwa ibiri kuvugwa bafite ibibazo ariko duhanga amaso mu ijuru reka ukuntu uburyo ibyo mu isi tujya tubitesha agaciro ibyo mu isi se biratureba cyane ugira ngo oya twirebere ibiri mu ijuru nibwo tuzagira amahoro nibyo natangiye mbabwira iri jambo ry'Imana ririmo ubutunzi ijambo ry'Imana ririmo ibiduha amahoro mu isi nta mahoro arimo iyo uhanze amaso ku by'isi rero ukabiha agaciro akaba ari byo utekereza amanywa nijoro ubuzima bwawe ukajya mu by'isi n'ab'isi n'ubushakashatsi n'ibikorwa amahoro nyine uba wayikuyemo
ariko iyo wibereye mu ijambo ry'Imana ukibera mu bintu by'Imana koze b'Imana umva ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza buravuga ahantu hose tekinoloji yarabyoroheje ubutumwa bwiza buri ahantu hose ubwo rero gihoza umutima wawe ku ijambo ry'Imana ukifashirizwa kuva ibyo wakoze b'Imana bavuga kugira ngo si biri mu isi ijya gukoraho no biri mu isi nyine biri mu isi ariko ngo mwebwe mujye muhoza umutima wanyu ku biri mu ijuru aho tuzibera nibyo koko turi mu isi nibyo koko ubuzima burakomeje tugomba no kubaho nibyo koko ariko tuzirikana ko iwacu ari mu ijuru kandi iyo tubaye ubwo buzima bwo kuzirikana ko iwacu ari mu ijuru tukazirikana ko iyi si tuzayivamo tukigira iwacu icyo gihe umwami wacu Yesu nawe adufasha no kuba muri iyi si erega rero tuba twirimo ndabyibuka yo gusubira mu ijuru yasengeye intumwa n'abigishwa aravuga ati aho mpaye mana ndabasabira sinsaba ngo bakure mu isi ariko ndasaba ngo ubarindire mu isi ubarinde umubi aho mpaye n'abandi bose bazanyemera n'abandi bose bazanyizezwa n'ijambo aho mana ndabasengeye ngo uzabarinde umubi ubarindire mu isi Yesu yaradusabiye aradusabira kuko azi ahantu turi ko atari heza ati mana wampaye ubarinde ubarindire mu isi bene data mwamenye imana bene data mwakiriye Yesu muhumure Yesu ari iburyo bw'imana data dusabira ubarinde umubi umubi ntabatera ubwoba Yesu ari kudusabira aba wampaye abanyizeye abayobotse inzira yanjye abemeye ko nabapfiriye abanyakiriye mu bugingo bwabo mana abo ubarinde turashinganye bene data turashinganye ibyo biranezeza cyane cyane bikanezeza nkumva nta mwoba mfite nkumva sindi gutinya ibiriho sindi gutinya n'ibizaza woya nta bwoba Yesu wacu arakomeye Yesu arakomeye ngo ariko bazi imana yabo bazakomera kandi bakora iby'ubutwa iki ni igihe cyo gukora iby'ubutwari bene data bantu nibave mu bwoba bantu bareke gushidikanya Yesu wacu arakomeye ntabwo yahindutse ubwoba ni ubwiki ntabwo Yesu yahindutse aracyakora imana idusobanurire imitima yanyu nitekereza ibyo mu ijuru imitima yanyu itekereza aho muzaba imitima yanyu yishimira umwami Yesu imitima yanyu yishimira ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza ibyo mubiha umwanya mu bugingo bwanyu ariko mureke guha umwanya ibiri ku isi n'ibiri kuvugirwa ku isi n'ibiri gukorerwa ku isi mwibiha umwanya wanyu gusanga ari byo byabatwaye igihe cyose aho niho muhura n'ibibazo bikomeye nufata umwanya wawe wose ukabuha iby'isi ufite ibibazo mwene data ni ukuri ufite ibibazo nufata igihe cyawe cyose ukagiha ibiri kubera mu isi ufite ingorane ariko nufata umwanya wawe ugasoma ijambo ry'Imana ukumva ijambo ry'Imana ukareba igisabwa nta kibazo uzagira Imana idusobanurire Satani yaje kwica no kurimbura icyo cyamuzanye kubuza abantu amahoro kubuza isi amahoro uwo ni umurimo wa Satani ariko ntimumwemerere abazi Imana mugomba gukomera mugakora iby'ubutwari ntabwo mugomba kwemerera Satani ko babuza amahoro kubera iki dufite umwami utanga amahoro Imana ishimwe dufite umwami utanga amahoro niwe Yesu Kristo amahoro ya Yesu Kristo aganze muri twe uku niko Pawulo yabwiraga abangaba abakorosanyi amahoro ya Yesu asaba imitima yanyu mujye muhora munezerewe kuko dufite umwami ukomeye dufite umwami ukomeye twaramwakiriye twaramwemeye twaramwizeye yaradupfiriye yaraducunguye yatuguze amaraso igishiro ku musaraba i Golgota icyo kiguzi kirakomeye icyo kiguzi kirakomeye Imana ishimwe ntacyo tugomba gutinya
Mwami wacu arakomeye, mwami wacu ari ku ngoma. Mureke gutinya bene data, mwami ari ku ngoma, mumwizere, mumwiringire. Mukomeze musenge. Imana ishimwe. Iri jambo ry'Imana narikunze. Ari kubahugura abwira ati mwebwe muve mu ngeso mbi. Muve mu byaha, muve mu busambanyi. Muve mu kurarikira. Muve mu biteye isoni. Mu gusenga ibigirwamana ibyo mubivemo muve mu byaha gakiza karabonetse mwiringire umwami Yesu murangwe n'ingeso nziza ariko cyane cyane murangwe n'urukundo rwa kivandimwe aho Satani yarahategeye akuramo abantu urukundo abarabyisha arabyangije byabyangije akuramo abantu urukundo ajya no mu basenga bakuramo urukundo hamwe avuga ngo ayobye n'intore niba bishoboka Imani dusobanurire ariko bene data igihe kirageze ngo abazi imana yabo bakomere kandi bakore iby'ubutwari nibihe no kugendera mu ijambo ry'Imana mwene data rangwa n'urukundo kunda bene so rangwa n'imbabazi yabivuze muri ijambo mugire umutima wo kubabarira niba ugize icyo ufa na mugenzi wawe musaba imbabazi ubwo ni rwo rugendo Musaba imbabazi nkuko Kristo yababariye namwe mubabarirane ubu ni bwo butumwa bwiza dukeneye Imana bene data dukeneye Imana mu gihe nk'iki dukeneye kwihakwaho ni gute ni ugukora ubushake bwayo ni ugukora ibyo dusaba turangwe n'urukundo tubabarirane twere imbuto zikwiriye abihannye Dufashanye muri uru rugendo. Imana dusobanurire. Imana itugire neza. Tugumane ibyiringiro. Ibyo twigishijwe tukabibwirizwa. Bigume muri twe, komeye twiringira Imana. Twumve ko ihari naho yagiye. Ntabwo yatureka ntabwo dutererana. Imana irahari. Imana idufashe cyane. Imana itugire neza bene data. Iri ni ijambo ry'Imana kubabarirana kurangwa n'umutima w'imbabazi kurangwa n'urukundo rwa kivandimwe ibyo turabisabwa nk'abagenzi bajya mu ijuru turabisabwa kandi abazi Imana yabo bagomba gukomera bagakora iby'ubutwari bagakora ibyo kubabarira bagakora ibyo gukundana bagakora iby'ingeso nziza nibyo niko gukomera bagakora iby'ubutwari Undi Imana nayo ikakwiyereka muri byose kagendana nawe ikakuyobora mu mibereho yawe ikabana nawe ikakunezeza Imana dusengera tunezeza tujya tuyibona mu buryo cyangwa ubundi Imana iseruka tukayibona bene data Imana ibaha umugisha kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana ngo kandi icyo muzavuga cyose n'ibyo muzakora Mujye mubikora byose mu izina ry'Umwami Yesu mushima Imana Data wa twese kubwo Imana ishimwe Yesu yakemuye ikibazo ibyo dukora byose tugomba kubikora mu izina rya Yesu kuko niwe witanze ku musaraba i Golgota niwe wemeye kumena amaraso ye yemeye gupfa mu mwanya wacu ngo twagombaga gupfa aremera arapfa kugira ngo tubeho ibyo dukora byose tugomba kubikora mu izina ry'uwo kubera ko niwe watwitangiye Yatwunze n'Imana. Imana yitubonye amaraso ya Yesu ntabwo tuba tugiciriwe witeka. Ibona Yesu mu mwanya wacu. Imana ishimwe. Satani ngo ni umurezi ngo ahora ajya kuturega ariko yagiye kurega. Yesu ahita yerekana inkovu mu biganza no ku birenge atubona aramucunguye. Satani akamwara n'ubwo buzima tubayeho. Turi muri Yesu. Imana itubonera muri Yesu. Yaduhindukiye kwezwa, gutunganywa, ubwenge bwo ku Mana, gukiranuka. Yesu yaduhindukiye byose. Tumwiringire, tumwikomezeho, tumukunde. Yesu ni byose kuba mwizera. Imana ibahe umugisha. Amen. Reka dusenge. Mana turagushima ku bw'ijambo ryiza utubwiye, ni ijambo rikomeye. Iri ni ijambo ryuzuye impuguro ko tugomba guhagarara mu mwanya wo gutungana kandi tukarangwa n'urukundo
rwa kivandimwe tukarangwa no kubabarirana n'ingeso nziza mana ubidushoboze mwuka wera tuyobore mwuka wera dushoboze kugenda nko gushaka mwuka wera dushoboze guhagarara mu ijambo ryawe mana kuko niko kuri ijambo ryawe rya bitubatura rikaduhagarika mu kuri mana uhe bene data bazumvira ijambo kuyoborwa naryo no kurikunda no gukora ubushake bwawe urakoze rero tuguhaye icyubahiro cyawe cyose byose tubisangiye mu izina rya Yesu.